nka Rwanda Amputee Football Association n'uruzinduko twungukiyemo byinshi, yaba kuba abashije gusura bimwe mu bikorwa bya Rafa, byasuye rero harimo amaprogramu twagiye dutangiza arimo icyiciro cy'abana tugira imyaka 15 abasha no kubona abagore ndetse na senior team yari isanzwe ikina, ndetse tukaba dufite na league. Ibyo bikaba byaratumye abasha no kuduha igihembo kidashyikirwa, akaba ari bwa mbere agihaye amafederasiyo ari munsi ya WAF. Ni ibintu rero twishimira cyane, kandi uruzinduko twungukiyemo byinshi kuko wabashije guhugura abatoza n'abasifuzi ku mategeko byimbitse kuri uyu mukino, ndetse abasha no kuduhuza n'izindi nzego za siporo, abasobanurira uburyo siporo ya football isanzwe ishobora gukorana na Amputee, ikaba ari igice cya inclusion bagiramo uburyo uyu mukino bakomeza bakawupromotinga. Ko ndabasaba ni ibintu rero twungukiyemo byinshi ari ubufatanye inzego za siporo harimo gupromotinga, ndetse n'ibindi tuzakomeza gukorana ku buryo dukora ibintu kinyabwuga kurushaho. Tugiye kudushaho kureba uburyo umuryango wakora mu buryo bwujuje amategeko kinyamwuga professionalism. Tugiye kureba uburyo dukomeza izamura impano z'abakiri bato kuko twarababonye. Tugiye gushaka ba bantu hasi mu mirenge hehe tubazane tubagaragaze, kuko byagaragaye ko iyo umuntu ufite ubumuga amuhaye amahirwe ashobora kwerekana byinshi ubushobozi afite. Tuzabyubakiraho rero kuko si ubwa mbere tubikoze, kuko amahirwe twabonye mu ruhando mpuzamahanga twabashije kwerekana ko abanyarwanda bafite umupira bashobora kuwukina. U Rwanda muri aka karere nirwo tuvuga ko arirwo rwa mbere, nyuma ya igikombe gihuza amakipe yo muri aka karere niyo shampiyona kugeza ubu ngubu. Ubu rero tugiye gukora dushaka ko amakipe yiyongera, kugeza ubu twari dufite amakipe 8 ariko umwaka ushize nibwo atanu yabashije kwitabira shampiyona. Ubu tugiye kureba uburyo twakwagura umubare w'amakipe akina Amputee Football mu turere, dushishikariza uturere gusapotinga abakinnyi babo gutangiza uno mukino. Harimo icyo tuzakomeza gukora ni ukwempoweringa w'ubushobozi abatoza n'abasifuzi, kugira ngo tugire nabo abantu bazadufasha muri developpement y'abana. Nitwa Gatete Fidele, nkaba ndi kapiteni w'ikipe y'igihugu mu bantu bafite ubumuga ku mukino w'umupira w'amaguru. Icyo navuga kuri uyu mukino kuri twebwe ni uko wadufashije gutinyuka no kuva mu bikari aho twari duhishwe, tukaba twisanga muri uyu mukino w'umupira w'amaguru. Njye mu busanzwe n'ubundi ntaragira ubumuga, nari nsanzwe nkunda umupira w'amaguru, narawukinaga nyiri umwana mutoya, aho ngiriye ubumuga bw'akaguru k'imoso. Nyuma yaho ubwo numvise ko birangiriye aho ngaho nguma kubaho gutyo, ariko 2015 aho umukino wa Amputee watangiriye nanjye nahise numva ko mbonye aho ngiye kugaragariza impano yanjye yari yarazimiye. Nyuma yaho ubu kugeza ubu ngubu maze kumva ko ntinyutse, mfite icyo maze muri rusange. Ikintu cya mbere twifuza ni uko twagirirwa icyizere bakumva ko natwe hari icyo dushoboye. Nk'ubu twagiye gukina muri Tanzania dukina Sekafa, tuzana igikombe cya Sekafa, hageraho igihe cyo kwitabira igikombe cya Afurika dushaka kiriya gikombe cy'isi ntitwakwitabira ku munota wa nyuma. Amakipe yose twatsinze yose niyo yagiye kwitabira igikombe cy'isi, dusigara tutagiye muri icyo gikombe cy'isi. Icyo dusaba leta ni uko yanatwe yadushyigikira ikadufata nk'abandi muri rusange. Twakoze lokale ku munsi wa nyuma buri buke tugenda, nibwo twabonye ibaruwa itubwira ko tutemerewe gusohoka kubera hari ibyo tutujuje, ibyo byatumye tutitabira
ariko mbere yaho nago bari babidusobanuriye babitumishije ku munota wa nyuma kandi twari tumaze igihe twitegura twebwe n'ubwa mbere twari twitabiriye imikino mpuzamahanga n'ubwa mbere twari tugiye gukina n'abantu tutamenyereye abandi twagiye twebwe twumva ko dufite icyizere cyo guhesha igihugu cyacu ishema tugenda dufite ishyaka yuko turi butsinde nubwo byatangiye bitugora ariko twazamutse mu majonjora twitwara neza kugeza ku mukino wa nyuma turinda dutwara igikombe cya sekafa aho mugihe yaba hano ari umukino watunguranye ego kuri ubu ngubu ntabwo ari umukino uremereye cyane nko mu yindi mikino nka za football cyangwa za basket zisanzwe ariko mu buryo bukeya ko bigenda bizamuka natwe tugenda tubona ko ari aho bizagenda bigera kuko ubu ngubu nkatwe nkanjye nyenera akarere ka Musanze hari umushahara ngenerwa mfite kontra nemberwaho iyo nakinnye umukino wa mpete football yego ubwo urumva ntabwo naburara cyangwa se ngo bigende guhita hari duke ngenda mbona kubera umukino wa mpete uriya muvuduko wo mu kibuga bisaba iki bisaba umuntu ko afite imbaraga zo mu kuboko bisaba kuba yarasanzwe mu mukino wuzuye na mbere ataragira ubuhanga ni ubuhe buhanga nta buhanga ntabwo icya mbere ni ukwirekura ukirekura kandi ukaba fitness ukirekura kugira ngo nawe ukora siporo cyane kugira ngo ukomere akaguru iyo utagakoresha igihe kinini ntago wagira umuvuduko iyo wirukansa gatoya utangira kuribwa akaguru kubera ugakoresha ariko konyine ariko bisaba ngo ugende ukora exercise nkeya kugira ngo ukagume muri muvoma imwe kadasubiye inyuma ntago bisaba ngo kuba ubizi cyangwa se udufite imbaraga nyinshi cyane murakoze cyane yego murakoze cyane